ndabashukuje mu izina rya Yesu. Turashimira Imana ku mugoroba mwiza nanone duhaye. Twaha Imana icyubahiro. Nshuti, twaha Imana icyubahiro. Haleluya. Wowe waje mu materaniro ikomera amashyi kandi Imana iguha mwinshi. Icyo waje gushaka uyu mugoroba udataha utakibonye. Ninde waje imbere yawe o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Ninde waje imbere yawe o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Ninde waje kugushaka o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Nawe waje imbere yawe o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Ninde waje imbere yawe o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Ninde waje imbere yawe o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Ninde waje kugushaka o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Nawe waje imbere yawe o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Ninde waje imbere yawe o Mana we, agataha atakubonye o Mana we. Nawe wigeze uza gushaka Imana agataha atayibonye. Nawe uyu mugoroba Imana ikwihishuriye. Komera Imana amashyi menshi. Haleluya. Ndanezerewe nanone ndishimye kandi twishimanye mu nzu y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Wowe uri hano ndakwakiriye kandi ukomeze ugubwe neza, ubonere umugisha imbere y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana iba yakoze ibikomeye, iba yakoze ibitangaje, kongera kuturinda, twongera guhura n'ubuntu bugeretse ku bundi. Yesu ashimwe. Haleluya. Ntabwo ari ibintu menyera, ni ibintu nk'agaciro buri munsi. Iyo Imana impaye akanya ko kongera kuvuga, kuko ntacyo turi cyo, ariko iyo Imana itwemeye tuyiha icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Imana rero ibaha umugisha mwinshi. Ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana uyu mugoroba. Ndashaka ko musomera ijambo ry'Imana mu Itangiriro ibice 37. Mu Itangiriro ibice 37 umurongo wa 18. Hanyuma dusome ijambo ry'Imana tuganire rwose. Haleluya. Wasomera Itangiriro. Dusome mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha. Haranditswe ngo bamwitegera akiri kure. Biravuze ngo bamwitegera akiri kure. Bamugira inama yo kumwica atari yahagera. Baravugana bati dore Karosi araje. Nuko nimuze tumwice. Tumujugunye mu rwobo. Rumwe muri izi zacukuriwe kubika amazi. Tumujugunye muri izi zobo zacukuriwe kubika amazi. Tuzavuge tuti, niturangiza tuzavuge tuti, inyamaswa y'inkazi yaramuriye. Tuzamenya inzozi ze uko bizagenda. Haleluya. Simba gusome 30 ugeze kuri 36. Asubira kuri bene se arababwira ati umwana ntakirimo. Nanjye ndajya he? Benda ya kanzu yari yambaye. Babaga isekurume y'ihene. Bindika ikanzu mu maraso yayo. Bashira ikanzu muri ayo maraso. Bohereza ya kanzu ndende. Bategeka ko bayijyana kwa se. Bamutumaho bati twabonye iyi niyo twabonye. None umenye ko yari ikanzu y'umwana wawe cyangwa ko atari yo. Urebe ko ari ikanzu y'umwana wawe
yawe cyangwa ngo twibeshe arayimenya aravuga ati ni ikanzu y'umwana wanjye inyamaswa y'inkazi yagize gute yaramuriye nta gushidikanya mbere Imana amashyi. Haleluya. Ongera usome Itangiriro 39 umurongo wa 11 ugeze ku murongo wa 20. Muri icyo gitabo n'ubundi dusome mu izina rya Yesu. Yego. Bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we ari nta bandi bagabo bo mu nzu barimo, nta bandi bantu bari bahari. uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane. amusigira umwenda we arahunga arasohoka. abonye yuko amusigiye umwenda we agahunga agasohoka. Yego. agahamagara abagabo bo mu nzu ye. Yego. ahamagara abagabo bari mu nzu. arababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro yanyegereye baryamane nanjye nitabarisha ijwi rirenga maze yumvise nere hejuru ntabaza asiga umwenda we iruhande rwanjye agira gute arahunga arasohoka agumisha uwo mwenda iruhande rwe ageze aho shebuja wa Yosefu aziye yatahiye. Yego. maze amubwira amagambo amwe nayo ati wa mugurano wawe w'umuheburayo watuzaniye yanyigereje ngo yansuzuguye nanjye nteye hejuru ntabaje maze nshyize ijwi hejuru ntabaje asiga umwenda w'iruhande rwanjye arasohoka. Yego. shebuja yumvisha amagambo bamubwiye uko niko umugurano wawe yangiriye, yangenje. uburakari bwe burakongezwa. Yego. shebuja wa Yosefu agira gute aramujyana amushyira mu nzu y'imbohe bakingirana imbohe z'umwami, aho bafungira imbohe. aba muri iyo nzu imbohe umere Imana amashyi. Haleluya. Mana uranzirikana wowe uranzirikana. Uyu munsi Imana yabaye ijambo rivuga ngo Imana ikurinde ikinyoma gifite ibimenyetso. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana ikurinde ikinyoma gifite ibimenyetso. Bwana sifiwe. Hari igihe Satani akuzana ikinyoma n'ibimenyetso bikaba bihari, ukaba utakwigobotora, ukaba utakwinyeganyeza kuko ibigushinza n'ibiguhanya birahari, ariko ni ikinyoma. Bwana sifiwe. Imana ikurinde ikinyoma gifite ibimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Uyu ni umuhungu bita Yosefu, umuhungu wa Yakobo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mu bana ba Yakobo yari afite uyu muhungu ngo yajyaga aryama akarota, yamara kurota akazana inzozi z'akazi
Imana icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo Isa bitekerezaho bakuru be barabyumva. Ngo arongera aza kuryama abirota inshuro 3. Ngo arongera avuga ati nongeye kubona umuba wanjye uhagaze. Yesu ashimwe cyane. Ngo Isa aravuga ngo wowe mwana ushatse kuvuga ko uzatuyobora. Jewe na so na ibindi na mama wawe na bakuru bawe twese uzatuyobora. Nicyo bishatse kuvuga. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Barangije bakuru be bamugirira ishyari. Igihe kimwe ngo Yakobo aza gufata Yosefu aramubwira ati genda ujye kureba bakuru aho baragiye inka, aho baragiye intama mu ishyamba, ubandebere ubashyiringemo unandebere ko ari amahoro hanyuma ugaruke uzumbwire. Yesu ashimwe cyane. Imana ikurinde ikinyoma ifite ibimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Warangije Yosefu aragenda ajya kureba bene se. Yagiye abafitiye urukundo, yagiye ajya yumviye se, ajya kureba ko se yamubwiye ngo amugarukanire inkuru nziza. Ngo ariko bakimwitegera, haleluya, bakimubona aturuka kure, ntibanezezwa na mwene se, ntibanezezwa n'ibyo azanye, ntibanezezwa n'icyo aje gukora. Ngo barangije bigira inama bakimubonera kure. Yesu ashimwe cyane. Ngo baravuga ngo nguriya karosa araje. Bwana sifiwe. Bwira mwene se inzozi zawe upfa kuba warazirose, ntabwo zisibangana. Bwana sifiwe. Duhe Imana icyubahiro. Duhe Imana icyubahiro. Inzozi z'umuntu zijya zituma Satani arema ikinyoma kandi gifite ibimenyetso. Bwana sifiwe. Wari uzi ko Satani ashobora kukubikaho urusyo kandi ikimenyetso kigaragara ariko utari mu makosa? Imana ikurinde ikinyoma gifite ibimenyetso. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ngo barebye Yosefu abageze uruhanga, ngo baravuga reka tumujugunye tumute mu rwobo rubika amazi. Ngo ariko mukuru we bita Benjamin, haleluya, Yesu ashimwe cyane, aravuga ngo oya, nimureke twe kumenya inyamaswa ngo zimurye, ahubwo nimureke tumugurishe tumute muri iki cyobo, niturangiza twigende. Ariko yarazi ko Abishimayeli baturutse kure bazaza bakamutwara. Haleluya. Ngo bageze baribwira baravuga ariko mwaretse tukaburyamo amafaranga. Imana ikurinde ikinyoma gifite ibimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uzi ko Satani akwambika umwambaro utari uwawe? Bwana sifiwe. Kandi n'abantu bakabona ko ari byo. Uzi ko Satani ashobora kukubikaho ikinyoma kandi nawe ubwawe wowe ukaba uzi ko atari ukuri, ariko ibimenyetso bikaba bihari kandi ari ikinyoma. Imana ikurinde ikinyoma kibifite ibimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yosefu bamugurisha abanyegiputa. Bwana sifiwe. Ngo bamwambure ikanzu ye, sifa kwa Mungu. Ngo babaga umwana w'intama. Barangije ngo bafata ya kanzu bayinika mu maraso. Baragenda babwira Yakobo umwana wawe yapfuye. Ariko niki? Yosefu ariho yagurishijwe abanyegiputa. Haleluya. Ariko Yakobo ajya mu kiriyo cy'uko umwana we yapfuye. Ariko ni ikinyoma. Imana ikurinde ikinyoma gifite ibimenyetso. Imana icyubahiro. Haleluya. Kongere kandi haleluya. Ntacyo Yakobo yari kuvuga kuko bari bamaze kumuha ikanzu igaragaza yuko umwana we yapfuye. Ajya ku kiriyo kirakorwa, gikorerwa umuntu uriho. Yakobo yibwira ko umwana we yapfuye byarangiye, ariko ari ikinyoma. Ariko afite iki? Ikimenyetso. Haleluya. Yesu ashimwe. Ikimenyetso cy'ikinyoma kijya cyirukanisha umuntu mu kazi. Ikimenyetso cy'ikinyoma gikura umuntu muri sosiyete. Imana icyubahiro. Haleluya. Ikimenyetso cy'ikinyoma kijya gihagurutsa umuntu ku ntebe y'icyubahiro akicara kwisuzuguritsa. Ikimenyetso cy'ikinyoma kigutesha agaciro mu ruhame. Imana icyubahiro. Haleluya. Iki kimenyetso cy'ikinyoma Imana ikigukureho. Imana igukureho ikimenyetso cy'ikinyoma. Yesu ashimwe cyane. Haleluya.
haleluya. Yakobo afata ikanzu y'umwana we, yatekerezaga ko ikanzu ko kari ukuri, yatekerezaga ko ikanzu ari y'umwana we, arayifata arayibika ajya mu kiriyo cye. Wabisomye hepfo haravuga ngo zarinda ngera ikuzimu ngo zasanga y'umwana wanjye nkimuririra ngifite agahinda. Ariko bakuru be barabizi ko Yozefu ariho, haleluya. Barabizi ko bamugurishije Abishimayeli, Abishimayeli nabo bamugurisha Abanyegiputa. Barabizi neza ko Yozefu atapfuye, barabizi ko ayo maraso ari ay'umwana w'ihene, barabizi ko atari aya Yozefu. Imana ikurinda ikinyoma ifite ibimenyetso. Ikomera amashyi, haleluya, haleluya. Ikinyoma gifite ibimenyetso gituma witera icyizere. Ikinyoma gifite ibimenyetso, haleluya, kikujyana muri magosi. Imana icyubahiro, Yesu ashimwe. Ikinyoma gifite ibimenyetso, Yesu ashimwe cyane, gituma useba. Ikinyoma gifite ibimenyetso, Yesu ashimwe cyane. Imana ikuri nicyo kinyoma. Ikinyoma kidafite ibimenyetso wakibura, ariko ikinyoma gifite ibimenyetso ugikizwa n'Imana yonyine. Imana icyubahiro, haleluya, haleluya. Ubu se nzanye telefone nkayiguha, nareza nkavuga ni telefone yanjye ndayiguze bayibye, haleluya, kandi bakayigufatana, wayikwepa? Icyo kintu wagikwepa kandi ugifite. Imana ikuri n'ikinyoma gifite ibimenyetso. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Yozefu agurishwa Abanyegiputa, twasomye muri 39. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Duhe Imana yacu icyubahiro, twongere tuzamura amaboko duhe Imana icyubahiro, haleluya. Uko Yozefu yakagiye yagurishijwe Abanyegiputa, ngo aragenda ajya kwa Farawo, ajya gukorera umwami ngo amujyane iwe, amuha akazi, arangije amutonaho, aba umukozi mwiza, agira igikundiro, haleluya. Yozefu arangije baramubwira ngo umva, nguhaye gutegeka iby'inzu yanjye byose kuko ngufitiye icyizere, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo ariko nyirabuja agira gute? Aramubenguka. Yesu ashimwe. Ngo agahora amwinginga ngo baryamane, ariko Yozefu aranga kuko yari Umuheburayo. Sifa kwabo. Nubwo ikinyoma gifite ibimenyetso, ariko iyo ukomeje kubaha Imana, ijuru riramanuka rikakurwanirira, haleluya. Ikinyoma gifite ibimenyetso gikungwaho n'imbaraga z'Imana. Ikinyoma gifite ibimenyetso kimanura Imana igakora kuko urarengana, ariko ukomeje kuba Umuheburayo. Yesu ashimwe cyane. Yozefu akomeza avuga ngo mu dini iwacu uko natojwe Imana y'iwacu sinakora icyaha kingana buryo. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Imana ikurinda ikinyoma gifite ibimenyetso. Duhe Imana icyubahiro, Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Yozefu arangije ngo akomeza abwira nyirabuja ngo ibyo usaba ntabwo bishoboka kuko njyewe ubwanjye ni Umuheburayo, kandi mu Baheburayo bacu ntabwo dushobora gukora icyaha kingana gutyo. Ndagira kuvugana n'ubuzima bwawe, nubwo haza ikinyoma gifite ikimenyetso, komeza kubaha Imana kuko Imana niyo izaguterura aho ngaho bagushyize, haleluya. Yozefu ngo akomeje abwira gutyo nyirabuja, ariko nyirabuja agakomeza umutima we kugurumana, akomeza kumukunda cyane. Ngo uko Yozefu yije, nyirabuja akamubwira ati mbabarira, nta muntu uhari. Naki bwira mwene somo naho uherereye, komeza ukiranuke, nta muntu ukureba, komeza uba Umuheburayo. Imana icyubahiro, haleluya. Abantu badahari, komeza uba Umuheburayo. Sifa kwa Yesu ashimwe. Yozefu yari aporofise nyirabuja, sibyo se? Ni umwamikazi, kandi Yozefu ni umunyage wanagurishijwe, ntabwo afite amahirwe yo kuzongera guhura na bene wabo. Imana icyubahiro, haleluya. Aje kuba imbata n'umugaragu,
ukomeje kuba umuhebura. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Komeza uba umuhebura. Bwira mwene se ngo komeza uba umuhebura. No mu kinyoma gifite ibimenyetso, komeza uba umuhebura. Imana icyubahiro. Komeza ukizwe. Komeza wubaha Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Yosefu shebuja ntabwo yari ahari, yari yagiye. Nyirabuja aramubwira ngo nta mugabo n'umwe uri muri iyi nzu, nta mukozi n'umwe, bose nabohereje kuri. Haleluya. Nigena Imana icyubahiro. Yesu ashimwe. Buriya kugira ngo tumenye ko umuntu adasambana ni ukubana n'uwo musambana mu nzu. Uretse kubivuga se. Haleluya. Kugira ngo tumenye ko utabeshya, uri umunyakuri, no kuzagera aho babeshya bari. Kumenya ngo tugire ngo nta magambo ugira, nta gusebanya, tuzakumenyera aho abasebanya bari. Imana icyubahiro. Iyo ugeze mu basebanya ntusebanye, uzavuga uti icyo cyaha narakinesheje. Haleluya. Iyo ugeze mu bafite amagambo wowe ntuyavuga, aho niho utsindiye. Ariko usanga uvuga ngo sinabikora, impamvu uvuga ko utabikora ni uko utari aho babikorera. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Uravuga ngo nta burakari ugira, itonde uretse. Haleluya. Oya uretse. Tubanze noneho hasi no kuvoroga mu mutwe turebe kutaraka, aho nibwo uzaba wabitsinda. Imana icyubahiro. Haleluya. Uravuga ngo uri umunyakuri, yego uri umunyakuri, reka hasi ibinyoma byinshi ubicare baganire ubu ku manywa na nijoro, tuzamenya ko uri umunyakuri nuva kutabeshya. Imana icyubahiro. Haleluya. Yosefu Bibiliya iramuhamiriza yaje gusambana na nyirabuja, kandi yari abiporofise, yari abonye amahirwe. Ariko kubera iki? Kubera ko ari umuhebura. Iyo Kristo akuze mu buzima bwawe, atuye muri wowe, hari ibidakunda, hari urugero utafunguka. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Nyirabuja aramubwira ngo uva Yosefu. Turi hano bangahe? Turi bangahe? Turi babiri. Nta wundi muntu uhari. Ni cyenda. Kandi so nta nubwo ari bugaruke vuba. N'abakozi n'abatumye kure. Haleluya. None naragukunze, usaba icyo ushaka, ariko turyama. Yesu ashimwe. Haleluya. Yosefu aramubwira ngo hoya, jyewe ni umuhebura. Kabiri, databuja yampaye ibyo muri iyi nzu byose, yampaye kubitegeka, yaramujije, yampaye agaciro, ariko kuri wowe ntiyigeze akunyemera. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo nyirabuja ahagurukana uburakari, ariko asa n'ugiye kumurusha imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Ngo Yosefu aravuga ati ninamucika aha hari ikibazo. Hari aho bigera ukiruka. Bwira mwene so ngiruke. Ujya mubwire ngiruka. Mubwire ngiruke bitaragukomerana. Kutabimubwiye se? Imana icyubahiro. Tuvuge ngo haleluya cyane. Haleluya. Irukanga bitaragira gute? Ntabwo ibyaha byose ariko abantu bisobanura. Imana icyubahiro. Ntabwo ibyaha byose ariko wavuga ngo urabona, ngo urazi, ngo dore. Hari icyaha kigusaba guhaguruka ukiruka. Yesu ashimwe cyane. Ariko kugira ngo ugumane indangagaciro y'umukristo, Yosefu ngo yagize gutya yijishura umwere. Aravuga ati kugira ngo hano hatakarize izina. Haleluya. Imana ya data yibagirane muri iki gihugu. Haleluya. Ngire kuba ngurishije
Israheli. Imana icyubahiro. Haleluya. Aravuga ngo hoya ibi byose nabikora ngo yijishire umwenda. Agira gute? Umwenda arawuta ngo ariruka asohoka yambaye ubusa. Komera Imana amashyi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo arangije ngo nyirabusha ngo aricara aratekereza, ariko ngo umwenda wa Yosefu umugoma ruhande, kuko yatekereje ko hari abamubonye yiruka. Yesu ashimwe cyane. Ariko se Yosefu yasambanye nawe, ariko afite umwenda kandi yari ari mu cyumba cye. Sifakwamo yagiye gukora y'amasuku, akimara kwinjira nyirabuja nawe arinjira arakinga. Yosefu ataye umwenda we mu cyumba cya shebuja. Ntabwo bikomeye? Imana icyubahiro. Imana ikurinda ikinyoma gifite ikimenyetso. Yosefu ata umwenda mu cyumba cya shebuja, ariko aravuga ati aho kugira ngo mbegukire databuja wanyizeye. Haleluya. Mbegukire Imana ya data Yakobo. Imana icyubahiro. Imana nabonye nkivuka. Imana icyubahiro. Imana y'Abaheburayo. Aho kugira ngo ntandukane nayo, uyu mwitero nawusigarane, hanyuma Imana izirwanya. Imana icyubahiro. Haleluya. Yosefu ngo aragenda ngo arasohoka hanze. Ngo agisohoka rero, haleluya, agisohoka shebuja agira gute? Shebuja araza. Yesu ashimwe cyane. Ngo hageze ahasanga umwenda wa Yosefu. Umugore aracyawufite uruhande rwe. Abonye ngo shebuja ari we mugabo we, ararira we. Yewe we, ikinyoma gifite ibimenyetso kizana amarira y'ikinyoma. Uza amarira y'ikinyoma, umuntu ararira akagira ngo baramubeshye. Haleluya. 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 Umuntu ashobora neza kurira kavuga uti Uwiteka we, uyu muntu Semana ararengana. Bwahehe arashaka gusibanganya ibimenyetso. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Uzahure n'umuntu yibye yikoreye igitoki, mubwira uti we none se byakugendekeye gute? Ahita akubwira ati bavuze ngo nibyera. Ngo niko barimo kuvuga. Haleluya. Ngo nibyera kandi igitoki agize gute? Aracikore. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Umugore warangije abwira shebuja wa Yosefu, ngaramubwira ngo wamugurano. Ugakakana umugurano risobanuye izina ry'igisuzuguriro. Haleluya. Ntabwo yavuze ngo Yosefu, yaravuze ngo wamugurano wansanye, umwe w'Umuheburayo, umwe wahaye agaciro muri iyi nzu. Reba ibyo yarambuye. Yashatse gufata ku ngufu nirwana. Imana ikurinda ikinyoma gifite ibimenyetso. Imana icyubahiro. Haleluya. Yashatse gufata ku ngufu ngo ngira gute? Ngo nirwana. Ngo abonye yuko munaniye ngo neri ndunga abantu bataba, ariko arabeshya. Haleluya. Ngo avuze ndunga abantu bagire gute? Bamutabara. Ngo Yosefu acyumva induru, ngo asohotse hano yiruka, ngo niko gutuye umwenda, ngo nanjye ndawugumana, ngoze kukwereka ibyo umugurano wawe yakoze. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Ongera urambura amaboko duhe Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Ngo shebuja arakara, ariko arakajwe n'iki? N'ikinyoma gifite ibimenyetso. Ngo afata Yosefu kandi yaramukunda. Yesu ashimwe. Haleluya. Amujyana mu nzu y'imbohe aramufunga. Bwa mbere twabonye bene se ba Yosefu bafata ikanzu ye bayigaragura mu
bimenyetso. Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Haleluya. Ongera Imana icyubahiro. Haleluya. Imana ikurinda ikinyoma ifite ibimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Aho ngaho usibye Imana itabara yonyine, usibye Imana itabeshye, usibye Imana itabeshye, niyo yonyine igukuraho ikinyoma gifite ibimenyetso. Naho ubundi wapfa bakagushyingura kandi usize ikinyoma. Yesu ashimwe cyane. Bene se baramubeshyera, ntabwo ubangwa n'abantu bakure, kuko wakure ntabwo akuzi. Haleluya. Haleluya. Mwene se w'umuhebura niwe uguhimbira ikinyoma agashyiraho n'ikimenyetso kugira ngo izina ryawe risibangane. Ariko uyu mugoroba ndatura imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Imana ikurinde ikinyoma gifite ibimenyetso. Sifa kwa Mungu. Imana icyubahiro. Haleluya. Ongera urambura amaboko duhe Imana yacu icyubahiro. Imana itabeshwa. Iyo ukomeje ugasoma, ongera usomera aho hantu. Somera umurongo wa 37. 39 umurongo wa 37. Isomere. Yego. Itangiriro 37 niho nashatse. Itangiriro uretse ngereyo 39 umurongo wa 21. Itangiriro 39 umurongo wa 21. Itangiriro 39 umurongo wa 21. Yego. Aravuga ngo ariko Uwiteka cyangwa hera kuri 20 umanuke. Shebuja wa Yosefu aramujyana amushyira mu nzu y'imbohe amukingiraniramo imbohe z'umwami aba muri iyo nzu y'imbohe. Yosefu aguma muri iyo nzu. Ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu amugirira neza amuha kugira umugisha umurinzi w'iyo nzu y'imbohe. Reka dusome duhere ku murongo wa 20. Reka nisomere gato. Shebuja wa Yosefu aramujyana arikoma amushyira mu nzu y'imbohe bakingiraniramo imbohe z'umwami aba muri iyo nzu y'imbohe. Ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu amugirira neza amuha kugirira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Komera Imana amashyi. Ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu. Wabyumvise? Haleluya. Amugirira neza amuha kugirira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Uwo murinzi arinda Yosefu. Uwo murinzi arindisha Yosefu imbohe zose zari mu nzu y'imbohe. Ibyo bakoreragamo byose niwe wabikoreshaga. Komera Imana amashyi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Aha Yosefu yamaze kugera he? Mu nzu y'imbohe, ariko ajyanyweyo n'ikinyoma gifite ibimenyetso. Yesu ashimwe cyane. Umwitero shebuja arawusanze kandi awusanganye nyirabuja arimo arataka nk'uwenda gupfa, nk'uwagiriwe nabi. Ariko Yosefu ntaho yahuriye nawe, nuko afite umwitero nicyo kimenyetso yasigara. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Wakwibaza kuki uyu mugore ataretse Yosefu ngo atware umwitero
igisuzuguro cyararangiye. Yosefu yagiye mu nzu y'imbohe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Amaze kujya mu nzu y'imbohe, umurinzi w'imbohe, umurinzi urinda imbohe, ngo Yosefu amugirira umugisha. Yesu ashimwe cyane. Ngamuha kurinda, amuha gukoresha, amuha gukontorora, amuha umuyobozi mu nzu y'imbohe. Yesu ashimwe cyane. Imana icyubahiro. Haleluya. Nari bavuga ngo ikinyoma gifite ibimenyetso gishobora kuza ku buzima bwawe, ariko ntikizatuma utakaza indangagaciro ya Kristo mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ikinyoma gifite ibimenyetso gishobora kuza, ariko kabone naho cyaza, komeza kwiringira Imana, wibihakana Imana kubera ibyo wabeshewe, kubera ikinyoma gifite ibimenyetso. Nibyo ushobora kwandagara muri rubanda, ariko mu ijuru ririmo ari gutekereza Imana icyubahiro. Ushobora izina ryawe kumvikana nabi mu matwi y'abaryumvise, ariko ijuru, haleluya, ririmo riragutera risaruti. Kubera iki? Warinze ubuhamya, warinze icyo wamenye cyagumye mu buzima bwawe. Nubwo habonetse ikinyoma, ariko Yosefu ntiyigeze yihura naho. Imana icyubahiro. Haleluya. Yaravuze ati icyo nakoze ntabwo nagombaga gukora ibi, kubera ko nzi Imana y'Abaheburayo. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo ariko Yosefu ari mu nzu y'imbohe. Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo ari mu nzu y'imbohe, ngo umuntu umwe aza kurota, ngo arose ngo izo nzozi ziramuyobera, ngo Yosefu arazirotora, ngo bukeye undi nawe araza ararota. Haleluya. Ngo nawe zimunanira kuzirotora, ariko Yosefu yarotoreye mbere. Ngaramubwira ati sanga uriya muntu agurotorere. Ngo Yosefu arazirotora. Haleluya. Ngo umwe aramubwira ati umva, ibyo bintu warose wikoreye, umva nkubwire, ubwami bwawe uzagera mu bwami, bazaguca umutwe, bazakwica, uzapfa ntabwo uzongera kuba ibwami, kandi igihe cyo gufungurwa kwawe dore kiraje, kigiye kukugerera, ariko ukimara kugera uzapfa. Yesu ashimwe cyane. Undi nawe araza, Yosefu aramubwira ati umva, izo zose wabonye nugera ibwami uzongera ube igisonga. Haleluya. Uzongera uyobore, uzongera ujye ku meza y'umwami, uzongera usangire nawe. Izo mbohe zombi zirafungwa nk'uko Yosefu yabisobanuye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Barataha, ngo bagezeyo, ngo wa wundi baramwica, ngo bamuca igihanga. Imana icyubahiro. Haleluya. Undi araza asubizwa mu mbone z'umwami, ngo ariko arabyibagirwa, yibagirwa Yosefu. Bukeye umwami ngaza kurota. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ngarota inka zirindwi ngo zibyibushye, ngarota n'izindi zirindwi zigize gute, ngo zihorose. Imana icyubahiro. Ngo ariko ibyo bintu bibiri ararimo kumenya icyo bivuze. Ngo igihe harimo abakomeye, abanyabwenge, ngo birabayobera. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Nubwo Yosefu yafunzwe kubwo ikinyoma gifite ikimenyetso, ariko Imana iracyavugana na Yosefu ari muri gereza. Imana iracyamufitiye icyizere. Haleluya. Najya kuvugane nawe rero, aho gutakaza icyizere ku Mana uzagitakaze ku bantu, upfa kuba ari ikinyoma. Haleluya. Yesu ashimwe. Yosefu ngarangije yiyicariye, ngo wa muntu aza kwibuka ko ari umuntu wabasobanuriye inzozi. Yesu ashimwe cyane. Ngaragenda abwira umwami, aramubwira tuva muri gereza hari umuhungu w'umuheburayo, amubwira ati nigeze ndota inzozi, twembi aradusobanuriye, kandi uko twabijya bitubwiye niko byagenze. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Umwami ngatuma kuri Yosefu, ngo Yosefu baramuzana. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Ngo Yosefu bagira gute? Yosefu baramumuzanira, ngo baragenda yiyereka umwami, ngo umwami aramubwira inzozi yarose. Akimara kuzimubwira, ngo Yosefu aramubwira ati mwami rero mbakubwire. Haleluya. Inka zirindwi wabonye zibyibushye ni igihe cy'uburumbuke, igihe kigiye kugera, imvura igwe, muhinga mu gihugu mwese mwese, hera imyaka myinshi.
haleluya. ariko ikindi gihe kiraje nanone imyaka iri izuba rizava ku buryo hazaba ubutayu mu gihugu hose. none icyo Uwiteka yavuganaga nawe ni ukugira ngo igihe cyo guhinga nikigera muzasarure muvunike, haleluya, kugira ngo inzara itazaca abaturage bo mu gihugu. mubibike hanyuma bihunikwe, igihe cy'inzara nigitera abaturage bo mu gihugu bazabona ibyo barya. Imana icyubahiro, haleluya. aje aramubwira ngo none rero shaka umuntu w'umunyabwenge. Imana icyubahiro. Yosefu agarutse kwande, agarutse muri ya nzu. noneho agiye kuhagaruka n'uwundi, mbere yahaje akoropa, haleluya, kuko kurira indangagaciro z'izina ry'ubuheburayo. Imana icyubahiro. ijuru rimugirira icyizere kandi agaruka hahandi, ariko agaruka izina ryahindutse. komera Imana amashyi, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yosefu warangize umwami aramubwira ngo se twabigenza gute? aramubwira ngo ushaka umuntu w'umwizero, ushaka umuntu w'umuhanga, muri iyo myaka 7 azakurikire bene igihugu ibyo bazarya mu yindi myaka 7. umwami aramwitegereza aravuga ngo ubuhanga nkawe twamukurahe. Imana icyubahiro. aravuga ngo mbese umunyabwenge muri iki gihugu twamukurahe uretse wowe? ninde wakora imibare igahura? mu mwana aramureba aravuga ati ni wowe ubikwiye. uhereye none mugeze uwa kabiri. komera Imana amashyi. mugize uwa kabiri mu bwami bwawe, usibye jyenyine ntawe uzakora. haleluya. Yesu ashimwe cyane. uwavuye mu nzu y'ibwami ako kubwo kwanga icyaha, Yesu ashimwe, agarutse ari umuyobozi ashinzwe finance mu gihugu. wahaye Imana icyubahiro. Yesu ashimwe cyane, haleluya. uwagiye ari imbohe, uwaje ari umunyaga nagurishijwe kuko ikinyoma gifite ikimenyetso, ageze ibwami naho ajya muri gereza kuko ikinyoma gifite ikimenyetso, ariko kubwo kwanga kwiteranya n'Imana, kubwo kwanga guhemuka, haleluya, agarutse abumwizera. haleluya. wowe unyumva ntugatakaze indangagaciro y'umukristo. Yesu ashimwe cyane, haleluya. wowe wicaye hano, Imana izakora ibikomeye ku buzima bwawe buretse gutakaza indangagaciro yawe. niba warakiriye Yesu akabona bimukiza ubuzima bwawe, wikwihuta. haleluya. ingorane ni nyinshi, ibibazo ni byinshi, ariko komeza uyizeye. hazaza ibishuka, wanasifiwe, hazaza bimeze nk'itunda ariko imbere rishakara. Yesu ashimwe cyane, haleluya. hazaza bimeze nk'ibibengerana ariko atari zahabu. wanasifiwe. Yosefu yari kuvuga ati ninasambana nawe ahari noneho ndicwa, reka sambane nawe hanyuma abona agaciro muri uru rugo. yari kubona agaciro mu rugo, igihe kikazagera nyirabuja akamuharanuka. haleluya. ariko kubwo kubaha Imana imumenyekanishije mu gihugu hose. Yesu ashimwe. haleluya, haleluya. mbona avuga ngo mu kazi ukora umana indangagaciro ya Gikristo. uri wenyine komeza kubaha Imana. hari abantu bakizwa mu ruhame, haleluya. nibyo natangiye vuga. Yesu ashimwe. hari abantu bakizwa aho abantu babareba. Imana irashaka gukirizwa na hehe? aho abantu batakubona, mu gihugu kitari icyaha, igihugu ugezemo ntawe ukuzi, akarere ugezemo ntawe ukazi. haleluya. nta n'umuntu ukuzi utuye. komeza wizere Imana, komeza utangaze inkuru y'ibyiringiro byawe. haleluya. Yesu ashimwe cyane. hari abantu bava mu ntara bajya mu yindi ntara, akavuga ati yewe ni umusore kandi yarasize umugore n'abana bawe. kirizwa n'aho abantu batakuzi, kuko Imana ibera hose icyarimwe. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. hari abantu
ukugize. Bavandimwe, haleluya. Bwira mwene so gukomeza indangagaciro y'agakiza wakiriye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Aho abantu batakuzi, komeza wamamaze ibyiringiro byawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Aho uri wenyine, komeza wamamaze inkuru y'ibyiringiro byawe. Yesu ashimwe cyane. Yego se, Imana ireba hose. Hari igihe dushaka ibyo Imana itanga, ariko rimwe na rimwe tukayitera umugongo. Aho ushaka ikabona imisoro, wowe wayikenera ugakenera kwikubona neza. Imana icyubahiro. Naho haza ikinyoma gifite ibimenyetso, komeza wizere Imana. Yosefu ntabwo yigeze yihakana, kandi impamvu zarabonekaga. Yesu ashimwe, arakomeza yizera Imana. Nshuti yawe, bariza mwene so ngo ibyo ukora wabyigiye he? Ninde mwarimu wawe? Yesu ashimwe cyane. Turi abakristo kuko tubikura kuri Kristo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Twebwe twicaye hano muri iri teraniro, wowe uneze amatwi urimo kumva. Bwana asifiwe. Haleluya. Sabuko Yesu. Komeza waturi muri y'ibyiringiro byawe. Yosefu yaravuze ngo n'umuheburayo. Yesu ashimwe cyane. Mvuka kwa Yakobo. Yakobo ari witwa Isiraheli. Haleluya. Iwacu ibyo ngibyo ibisa bityo ibibayo. Kandi yari afite impamvu zo kubikora. Kuko yari umunyagano, yari impunzi, kandi noneho yajyanwe aboshywe, noneho yagiye yagurishijwe. Haleluya. Ntabwo yari afite icyizere cyo kuzongera kubonana na bene se, kuko bamutanzeho ibiguzi. Agiye gukora ku buntu kandi akoresha imirimo y'agahato. Ariko aravuga ngo hoya, nukuri mwene databuja, ntabwo nakora igisa gityo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nyirabuja nubwo yasigaranye umwitero, birashobora ko ikinyoma gifite ibimenyetso cyakujyana aho utagomba kwicara, cyakwangiza izina ryawe, ariko kubera ko ijuru rikuzi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kuko ijuru rikuzi, kuko ibyo urimo gukora nta kinyoma kibirimo, ijuru riratabara. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Komeza watu ibyiringiro byawe. Iyo Yosefu muri gereza atavuga ngo izo nzozi naziroto, ntawe ari kubimenya. Ariko yakomeje yatura ibyiringiro bye. Mu kazi ukora atura ibyiringiro byawe. Abandi nibagabana senkana. Haleluya. Uvuga uti ngewe nyuzwe n'umushahara wawe. Imana igukubire. Sifa kwa Mungu. Wikwiba. Ana muranera amabuye. Haleluya. Haleluya. Muramwita. Haleluya. Haleluya. Wishaka kwicinga amababi. Haleluya. Mu gihe runaka urimo